reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ubudahwema kutwereka ko ubana twumunsi kumunsi awerereye hose waburi mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza nanone reka tubonereho kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none cyuti mukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya ni inkuru y'incamugongo ni inkuru yumvikanye mu matwi y'abatuye mu karere ka Musanze umurenge wa Busogo hakaba havugwa amakuru y'abagore bagera muri babiri baje kurwirwa n'ikinombe hano muri kano karere ka Musanze mu makuru twaje kuba twamenya nuko kino kinombe cyaje kugwira abano bagore gisanzwe gicukurwamo umucanga wo gukoresha hano mu karere ka Musanze ku mazu agiye atandukanye nuko rero amakuru abivuga aba bagore ngo bakaba bari bagiye gucukuramo umucanga bikarangira rero kino kinombe kibagwiriye ni inkuru yageze hanze ndetse ibabaza abatari bakeya benshi bakimara kumva iby'iyi nkuru bakaba bahise bihutira gutabara bakihagera mu by'ukuri koko basanga iki kirombe cyamaze kugwira abano bagore natwe tukimara kumenya iby'aya makuru tukaba twihutiye kugira ngo tumenye neza niba koko aya makuru ari kugenda agarukaho muri kano karere ka Musanze yaba ari ukuri twanyarukiye mu binyamakuru bigiye bitandukanye byabashe kuba byakwandika kuri iyi nkuru amakuru rero dukesha Kigali Today nuko iyi nkuru ari ukuri koko abagore baje kugwirwa na kino kirombe aho bari bagiye gucukuramo umucanga ngubwo abaturage bari bakimara kumenya aya makuru bakaba bahise bihutira kujya gutabara ngo barebe ko hari uwo bakuramo akiri muzima muri wowe ushobora kubise wibaza ibibazo byinshi ukawe bajutese iki kinombe cyaje kuba cyagwira aba bagore baba bahisize ubuzima cyangwa se baba bakuwemo bakiri ibazima ese ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwo bwaba butangaza iki kuri binombe bicukurwamo umucanga ndetse bikaba bicukurwamo umucanga ku buryo butemewe n'amategeko byose ukomeje kugenda wibaza rero ukaza kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none icyo tugusaba no kuzitega amatsiko ukagera ku musozi w'inkuru ukaza gusobanukirwa neza ibya makuru akomeje kugenda agarukaho cyane hano muri kano karere ka Musanze mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye reka twisabire ukanda kuri subone cyangwa se subscribe none bagirwe ukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu nitujye tuyashyira notification ujye uzibona uri mu bambere amakuru yacu ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu kurashaka cyangwa se paritaje amakuru yasanga se shuti n'abavandimwe ikiri ntiwibagirwe gukora like kugira hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye twiza amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane nkuko twiyemeje kuzajya tukugeza update z'amakuru yose bavuga mu gihugu cy'u Rwanda ndetse navuga hanze y'igihugu cy'u Rwanda akaba ariyo mpamvu kano kanya tuje kugenda ngo tukugeza update z'iyi nkuru akomeje kugenda ibabaza abatari bake hano muri kano karere ka Musanze nkwakazi nkuko twari tubikomejeho n'inkuru yakomeje kugenda igarukwaho mu karere ka Musanze mu murenge wa Busogo hakaba havugwa amakuru y'abagore babiri bagiye gucukura umucanga ikinombe kikabari dukiraho imana igakinga akaboko nkuko umuvugizi wa polisi mu ntara y'amajyaruguru SP Jean Bosco mwise neza yabitangarije Kigali Today dukesha iyi nkuru yavuze ko ku itariki ya 17 kamere mwaka 2024 aribwo abo bagore baciye muri humye abayobozi b'inzego zibanze bajya gucukura umucanga ikinombe kirangije kiza kubagwira iki kinombe cyagwiririye aba bagore kikaba ari ikinombe cya Busogo ngo na hantu hatemewe gukorerwa ubucukuzi dore ko hanafunzwe mu rwego rwo gushaka uburyo bunoze bwo kongera kuhakorera ubucukuzi bw'umucanga ngo bikazajya bikorwa mu buryo bunoze ndetse burinda abantu impanuka za hato na hato zishobora gutwara ubuzima bwabo
ngubwo bariho bacukura umucanga ikinombe cyahise kibagwira bajyanwa ku kigondera buzima aho bakorewe ubuvuzi bakaba bamaze gutaha. Akaba yagize ati mu masaha yo kumanwa abagore babiri bagiye mu kinombe cya Busogo gucukuramo umucanga mu buryo butemewe kirangije kirabaridukira bari biyibye bajyayo kuko aho hantu harahagaritswe kubw'amahirwe bajyanywe ku kigo nderabuzima baravurwa barangije barataha. Mu butumwa SP Mwiseneza yageneye abaturage yagize ati ni ukwirinda kujya mu bucukuzi butemewe n'amategeko kuko biteza impanuka, ni ukubikora mu buryo bwemewe kuko iyo bwemewe hari ibyangombwa basabwa kugira ngo bagire ubwirinzi no kubanza kureba uko ikirere kimeze. Arongera ati turasaba kandi abaturage gutangira amakuru ku gihe ku bantu bashobora kwitwikira ijoro cyangwa se guca muri humye inzego z'umutekano n'izibanze bakajya mu binombe gucukuramo amabuye y'agaciro cyangwa se gucukuramo umucanga. Iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda igarukwa mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Aba badamu nabo ngo bakaba bagize icyo batangaza aho ngo batangaje ko ibi babitewe no gushakisha amafaranga ndetse ngo bakaba bayashakishaga mu buryo butemewe n'amategeko gusa ngo bakaba bavuze ko bagiye kubishyira ku murongo bagashaka akandi kazi bakora ndetse bakaba banashimira Imana yaje kuba yabarinda kuba bataguye muri kino kinombe cyaje kuba cyabagwira aho bari bagiye gucukuramo umucanga. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze nabwo bukaba bwagize icyo butangaza kuri iyi nkuru aho bwagiriye inama abaturage kujya abatanga amakuru ndetse amakuru bakayatangira kugiye kugira ngo birinde ko ari abantu bajya batwarwa ubuzima cyangwa se bamburwa ubuzima na bino binombe aho izi mpanuka ziba za hato na hato ziza zidateguje dore ko ugiyeyo abazi ngo agiye gushaka amafaranga ariko bikarangira aguye muri bino binombe. Guko ngahera makuru akomeje kugenda garuka hano muri kano karere ka Musanze natwe tukaba twari tuje kugira ngo tubagezo update z'iyi nkuru akomeje kugenda igaruka cyane. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka twizere ukanda kuri subone cyangwa se subscribe anone nibagirwe ukanda kunzogera kugira ngo amakuru yacu nditwe tuyashyira notification ugiye uzibona uri mu bambere amakuru yacu ugiye uyakurikirana agatanu kuri gatanu mu byo cyane rero mu se video yawe urabona hano nse subone cyangwa subscribe ubundi hakane none bagiye ukanda kunzogera kugira ngo amakuru yacu nditwe tuyashyira notification ugiye uzibona uri mu bambere kurashaka cyangwa se partage amakuru yasanga inshuti n'abavandimwe ikindiwe bagiye gukora like kugira hasiro muri comment wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye twigeza amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka.